Ese wari uzi ko ushobora gukurikirana aho dosiye yawe y'ubutaka igeze ukoresheje telefone yawe igendanwa ya smart cyangwa se mudasobwa yawe? Biroroshye kandi birashoboka. Unyuze ku rubuga rureberwaho amakuru y'ubutaka, ari rwo amakuru.lands.rw, unyura ahanditse LATIS. Sisiteme yo gukurikirana dosiye z'ubutaka ihita ifunguka, ugahitamo inzira dosiye yawe yanyujijwemo. Ishobora kuba yaranyuze mu rubuga rw'Irembo bikozwe n'impuguke mu gufata ibipimo ku butaka, land surveyor, cyangwa se noteri wikorera, cyangwa se ikaba yaranyujijwe mu biro by'ubutaka yakiriwe n'umukozi ushinzwe ubutaka mu murenge ubutaka bwawe buherereyemo. Iyo dosiye yawe yageze muri sisiteme y'ubutaka, wakira ubutumwa bugufi kuri telefone yawe burimo nimero ya dosiye yawe, ari nayo ukoresha ukurikirana dosiye yawe aho igeze. Reka duhitemo ibiro by'ubutaka. Iyo tumaze guhitamo ibiro by'ubutaka, ushyiramo nimero ya dosiye yawe, hanyuma ugakanda ahanditse "Kurikirana dosiye yawe". Bahita bakwereka aho dosiye yawe igeze, niba yarakiriwe, iri gukorwaho cyangwa itegereje kwemezwa. Nk'uko mubibona, dosiye yawe yacu yarakiriwe ariko ntirakorwaho. Reka turebere hamwe urugero rw'indi dosiye yakozwe kandi yemejwe. Turahitamo inzira dosiye yanyujijwemo, ari bwo buryo bw'Irembo. Twandike nimero ya dosiye yacu, hanyuma dukande kuri "Kurikirana dosiye yawe". Sisiteme ihita itwereka aho dosiye yacu igeze. Nk'uko bigaragara, dosiye yacu yarakiriwe, yakozweho ndetse yaranemejwe. Iyi dosiye yasabaga kugabanyamo ibibanza mo ibice bibiri. Nk'uko tubibona hano, hagaragazwa na UPI zavutse muri ubwo busabe. Nk'uko mubibonye, biroroshye kurikirana dosiye y'ubutaka bwawe wibereye iwawe mu rugo, utiriwe usiragira ku biro by'ubutaka.